bir ikilama ya uçibim. Öğüma ne yani? Şeri? Şeri ne yapayım? Ya kurevi mi unur ya mi hali ya? Şeri ya kurevi, şiva zahmi. Kısa hukuka ne mozim? Çangwa ya bağımış olma. Umva genza gacu utanyivagira muri gahunda urumva turumbura abantu hano bakisanga imihanda ah wundi umva nkubwire ibiryo njya sivyo wahashye niba urafite n'umushiha ejo nabonyerega naje batetse inyama mbono araka yoratumbye ese ndurantumbira icyo ndo wari wazihahe mu mafaranga nakwiye mu mitungo yiwacu se kanyagikwiye kame tu ese twebwira ko natugo tugira yihe ko nakiyanyire muri kere wayimaye ugore nyama yako iwacu tugira gatwe gato tukakarinda iki Ni wowe uheruka kwigishyarwanda tukagenda iki urugumo nawe ndo ufite gatwe gato tuzakamena ndabona hi asone Yes manyinya uyu munsi mana yanyeretse ngo nicishe bugufi nsangire nabaciye bugufisha ngo maki akumana wazama ubusoro kandi ndubogorje bwinjije Uburandi ngezanya n'urwedesiya wagasiya. Ariko nubwo nakwenje mbamba n'urumwuzukuru wakazizi. Naje tuvugisha kuri mu bandi. Hari umunsi wari wararutanguye kurwarwa. Darangwe no nkoyambe dore mabuje abayageze gutya. Akadukorera akaduhibizuma. Niko bene hawe waberuko z'ikintu kizima. Gusa nakubeye. Nange mbona aba basogukuru winjije izo ziva mwisi. Ariko reka ngubwe zagimana no mwiyo nimba zibo ziyamamaze nzagutora. Wafashe ibiryo ukarya dore ko uyu muntu abagiriye neza mutajya mubimenya aha niba ari mwijuru zibanye uziyamamaze Ase kora kubere kwa nawigorora urwaye munda cyangwa ushaka kunyara umurajyo nabo mutura nabo mutura zanga bigihari genda kusha ahantu uhageze ute wasinziriye Je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison.
Ah, quoi, Je suis là. Ambwira ko mama yari yarwaye kandi urumva nago yazanye n'umusizi gusanga ejo bazaza umunyesa no kubitegura ejo azaba baje gusa ok tumujyane kuko tumufashe nta kibazo kuri ngosha tugende mu rugo tugende mu rugo Je suis un peu plus de temps. Hari umugabo urumva yakodaga kwibijumba akabihira mu mvuka bipanara ngo ariko shamaze iminsi nitegereza mabuja mbega ikidamu giteye neza we mbega intege mbega imwe mbega ibicece we shamaze kumureba mba nyine baheze kunjisha nyine bange nkosoreza iyo nkuru iyo nkuru yaryoshye ntabwo njya nyicamo kabiri yena itangira nyine numve ubwo umugabo yakize akamaje mu mufuka w'ipanaro atazi yuko umufuka wacitse akamashu eh akamashu ariko amaje iminsi nitegereza cyamabo ngenda mureba nkamira amagudi neza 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 ariko mbega ibyiso we kada wese murangiriza ngo ndawurangire byanyuye ukundwa na bose nta byose ako bariyo gawe ni karita nyine nari nyivubwira umunsi umwe noneho yarakugendeye agufatira akamasha bari kashyira mu mufuka ko mu mufuka ipanaro aracitse akarere bije byigorogotsa bizafatweho no no ndumva nshatse kunyara neza neza yagenda utinyara horeza kamanza njyonda